Yesu ashimiwe ne data, dushimye Imana ikomeje kubara natwe no kuturinda, ikaduha n'uyu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Dukomezeje rero gusoma ijambo ry'Imana. Uyu munsi twatangiye igitabo cyo Kuva, turasoma igice cya mbere n'icya kabiri. Turasoma kandi muri Zaburi ya 88, dusome no mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 21. Imana iduhana umugisha. Muri iki gitabo cyo Kuva twasanze inkuru z'Abisirayeli. Murabizi ko bagiye kuba bari bari mu Egiputa, ariko ngo haje kubaho umwami utarigeze amenya Yosefu. Nuko arebye ukuntu barimo baboroka barimo bagwira, arahangayika aravuga ati abantu bazatugirira nabi, bituma agira umugambi wo kubababaza. Babakoresha uburetwa barabababaza. Ariko igitangaza Bibiliya yatubwiye umurongo wa 12 w'iki gice cya mbere ngo ariko uko barushagaho kubababaza nabo niko barushagaho kugwira no gukwira Imana ishimwe. Imana ni Imana y'imbaraga nyinshi, ni Imana y'inyamaboko. Satani ashobora kugambiriraho ibibi akanabigerageza akanabikora aciye mu bantu, aciye mu bintu. Hari ibintu yagambirira akanabigerageza akabikora, ariko Imana ishimwe ko no muri byo Imana itubeshaho. Kubera yuko nubwo bababaje bakabakoresha uburetwa, ntibyabujije gukwira, ntibyabujije kugwira, bivuze ngo umugambi bari bafite ntiwagezweho. Imana ishimwe kijya iburizamo imigambi y'ababisha ku buzima bwawe no ku buzima bwanjye. Imana ihabwa icyubahiro, ibyo bagambiriye ntibigerweho. Imana ishimwe cyane, kandi ni ukuri ibi bintu Imana irabikora. Rero ntugakuka umutima, ntugacibwe intege n'uko ubona hari ibikurwanya n'ibiguhiga by'uburyo bwinshi. Kuko Imana ibirusha amaboko, ibirusha imbaraga, ntago byagera ku mugambi wabyo, ntago bagera ku mugambi wabo. Imana ishimwe cyane. Ubwo rero twasomye andi magambo y'ukuntu bakomeje kubona bidakoze, noneho bigira inama yo kujya bafata abana bavutse b'abahungu bakabica bavuka, ariko haza kuba hababyaza b'intwari bubaha Imana. Imana ishimwe cyane. Ku murongo wa 17 twasomye amagambo avuga ngo maze abo babyaza bubaha Imana ntibakora ibyo bategetswe n'umwami wa Egiputa, aho bareka abahungu babaho. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe ko hari abantu bakiyubaha. Haza kuba hababyaza bubaha Imana ntibakora ibyo umwami yabategetse, ahubwo bareka abana b'abahungu babaho. Imana ihabwa icyubahiro. Ujye uharanira kubaha Imana aho waba uri hose, kandi n'imbaraga zose zaba zigutegeka kutubaha Imana ntukabyemere. Jya uhagarara mu kubaha Imana, Imana nawe izakurwanirira, izaguha ubwenge bwo kubisohokamo amahoro, kandi izihesha icyubahiro rwose. Vuba wowe ugambirire kubaha Imana kandi ubikore. Imana iguhe umugisha. Umwami wa Egiputa rero yakomeje gushaka ubundi buryo, noneho ategeka ko abana b'abahungu bazajya babaroha mu ruzi ibisimba bikabarya. Ariko nabwo nabonyemo igitangaza cy'Imana gikomeye. Muri icyo gihe niho Mose yavutse. Ababyeyi be baramuhisha amezi 3, ariko biza kurangira bigiriye inama yo kumubohera akato bakamujyana mu ruzi. Ngo nuko umukobwa wa Farawo aza koga agirira uwo mwana imbabazi. Murumva ukuntu Imana ari inyamaboko, Imana ni inyembaraga. Uzi ko yagukiza mu maboko y'uwaguhigaga, yagukiza mu maboko yari wari ugiye kwica. Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubushobozi buhambaye. Ntugakuka umutima, ntugaterwa ubwoba n'ibyo ubona. Iringira Imana, ihanga amaso, yitegereza, ishobora byose. Imana ishimwe cyane. Mose rero akurira kwa Farawo, akurira ibwami ahantu yari akwiye kuba atabaho, kuko nibo bahigaga ubwo bwoko. Ariko Imana ishimwe kwijya idutungira naho twagakwiriye kuba aho twagakwiriye kuba dupfiraho, naho Imana irahadutungira. Ifite ubwo bubasha, ifite ubwo bushobozi. Humura, ntugaterwa ubwoba n'ibyo ubona. Iringira Imana, yikomezeho, ihanga amaso, ishobora byose. Imana izakugirira neza. Nuko rero uretwa bwakomeje kuba bwinshi bituma Abisirayeli batakira Imana.
murongo wa 23 igice cya kabiri twasomye amagambo avuga ngo hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga Abayisiraheli banihishwa n'uburetwa babakoresha barataka butaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana Imana yumva umuniho wabo yibuka isezerano ryabo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo barataka Imana nayo irumva yumva umuniho wabo nuko ku murongo wa 25 naho murongo twazirikanye none haranditse ngo Imana ireba Abayisiraheli imenye uko bameze ni Imana yumva haleluya ni Imana ireba ni Imana imenye uko bameze Imana ishimwe Imana ireba Abayisiraheli imenye uko bameze uko umeze kose takira Imana yibwire ni Imana yumva izabimenya izakumva izumva gutaka kwawe kandi izahagutswa no kureba uko umeze ni Imana yitegereza ikamenya uko tumeze ikamenya uko tumerewe kandi ntibiciraho iranadutabara iraturwarira iraturengera bene kora nabo bandika muri Zaburi ya 28 ku murongo wa 14 banditse amagambo meza aravuga ngo ariko Uwiteka yowe ntakira kandi mu gitondo usenga kwanjye kuzajya kugusanganira Imana ishimwe cyane takira Uwiteka senga mu bihe byiza byo gusenga duhabwa imbaraga mu bihe byiza byo gusenga turatabarwa mu bihe byiza byo gusenga niho nkwifurije ko senga Imana usenga kwe kwa mu gitondo kujye kuyisanganira kujye uzinduka kare ubwire ibyawe Imana uyibwire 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 kandi nayo irasubiza nayo izakubwira izakurura umutima izaguha imbaraga ikunda gusenga Yesu agushoze kandi akwambika imbaraga ngo amen.